Okay, sibayaya akaundi yase yafireho ninga akaundi yangi yase ngande yafireho ninga bayaya budi yayo andebero shirebo es duhumurera kwa akaundi nyaha ino mwiramo shirebo shenga ahorere shi andebere duhu budi yayo andebero shirebo shes esitanduza mwiramo mutimbano mwene mutimbano ni shirebo she mutimbano mwene ndimano ni shirebo she budi yayo andebero shirebo es duhuza murera imwiremo yasa hubiramo shirebo she ndimbano mwene ndimbano shirebo she mwiremo mwabone yayo asino wandebere shirebo she we shiro mashiri bari sese ndi humatsima kabaka Solomoni ikanisesi ombehera abana ba Isiraeli besayiremo were iri 7th day yaya andebere shirebo sho bari kabaka Solomoni ikanisa isi ombehera babana ba Isiraeli besayazakiremo were iri 7th day ndihumatsima isi bayaya ikanisa isi kabaka Solomoni ombehera babana ba Isiraeli besayazakiremo were yabe 7th day kubanga hubira byawandihwa birimo bidi abana ba Isiraeli bose abari ba 7th day besaya were huluna hulwe bari beni were awa Musa kama kambira ari 10 so we babana ba Isiraeli kambere hani rero medidishi dikambere hane rero medidi ni musheburire runa hulwasere kumusavisa bidiaza munzi zayazakireho muumuriho mwaramba kibirimota abana ba Isiraeli abe baramba kimimo cyawe muna hotsesaba runa hulwe kumuzafunganya Saturday batsa besayiraho were bahumuriraho ikanisa isi kabaka Solomoni ombehera babana ba Isiraeli besayazakiremo were yabezibinizeho banga besayazaka rwanen rwa Saturday isi bayaya zikanisa Bible mos ziri zeba 7th day ndini byawandihwa zikanisa ziri Bible zose isuri aba i Jerusalem Nazareth Antiochia Efeso Thessaloniani Korinto Galatiani Filipi zikanise ngari nabi zikanisa ziri Bible zose abetsiri zeba 7th day sendini byawandihwa kubanga abari mu Bible bose abebesaya runa hwa sapiti ni runa hwa sapiti ni ruri runa hwa sapiti Saturday bari mu Bible bose ababesaya were besaya runa hwa Saturday zikanza ziri mu Bible zose abetsirize ba 7th day kubanga abantu bari mu Bible bose abe besaya saka runa hwa Saturday wa 7th day buri hanyi riri mu Bible hose haranga hai sapiti ziri mu Bible zose zibatse kumanyisa Saturday runaho rwa 7th day niyo sapiti maho sapiti kindiri mu Bible sapiti iri mu Bible rindwe niyo Saturday yonyene sapiti si bandi mu Bible yonyene Bible yose irimo bitabo 66 books whole Bible Old and New Testament Bible yose indakanongare ninyahe mu bitabo ingaka mumuhaka indakanongare limo bitabo 3 indakanonyaha limo bitabo 2 musafu wabikatira biba mu bitabo ingaka mumuhaka bitabo byose ngoti hanya haro masapiti haba homanyisa Saturday ngoti ikanze yose riho mu Bible yose riho manyisa yeba 7th day zose mu Bible zeba 7th day sendi ni byawandihwa ngaho riho ni hanyirire haro hari kuzikanize zizaho sande ziye iriyondorese bandi ha mu Bible rera mwesa yishiwana maho hanyi hose mu Bible hano hari ikanze zindi zose bekanze zizaho sande zino iriho mu Bible ita bamot yaya ngo uriya mukanisa bari batse kanisa batse mukanisa na shirebe King Solomoni ombehera babana ba Isiraeli kanisa besayiremo ombehera abana ba Isiraeli ikanisa 7th day besayazakiremo buri muntu abori mu Bible besayazaka runaho rwa Saturday mao hanyira hatwera mu Bible havukiza hai Sunday bisayeta Sunday biribe abantu busabe pangira busa rukambulo abantu busa ninga biribe Bible ita ikanisa ngori abadi kanisa iri mu Bible yose i Jerusalem Nazareth Efeso Thessaloniani Antiochia
Galatia nizitsindi ziri zeba 7 zikanisa z'Ebbayibuli zose sendi ni byawandikibwa somezaho birambo byawandikibwa niyo ngo riho nihanyirire hano hari uriho ni kanisa kindi se bandi ha mu Bayibuli harere kanisa ni mu Bayibuli irindwera yonyene yeba 7 iri mu Bayibuli abantu be mu Bayibuli bose abade Yesu nga wafa wanina mwikuru abade Yesu wafa wanina mwikuru bava Christian apostles abarama bose abesaya kanisa ya 7 sendi ni byawandikibwa mao umuntu mu Bayibuli ate mutwe yawe Yesaya zakaho sandet mamot ngalimo rero ngo shibana Yesaya shisingi milioni ngalimo rero ngo Yesaya shibana shisingi milioni mu Bayibuli umuntu Yesu Yesaya zakaho runahu basand mao pe Bayibuli bose bari ba 7 zikanisa ziri mu Bayibuli zose abe ziri zeba 7 ngoriraho hanyiri mu Bayibuli hose husoma hari sapiti haba hamayisa sapiti niyo Saturday mao hanyi handi mu Bayibuli hose runaho rundi rwese baranga bari sapiti mu Bayibuli irimo busendwera yonyene sapiti mu Bayibuli irimo ndwera yonyene niyo Saturday ikanisa ngoriya bari ikanisa mu Bayibuli zikanisa mu Bayibuli zose babana abesayira mawere ziri zeba 7 yayo wandebere shirebo ngakase yasakifunirari warume wandebe shirebo mashiri ndi humazimandi gabaka Solomon ombehera abana ba Isiraeli ikanisa 7 besayire mawere ndi humazima kama kari zikanisa ziri mu Bayibuli zose zizeba 7 ngori hanyi mu Bayibuli hose haro mahero sapiti haba hamenza Saturday niyo sapiti Sunday ri sapiti mao hanyi mu Bayibuli hatwera hari haro mahari Sunday ri sapiti nga harimo rero ngweshibana mamot sapiti rindwera nefa kutsira nabi kutsera rukambo kwari hakamatsima kuri romo haka shitufu Saturday romo haka runa kurunywa mu ikisande rwese werabumbe hari kunishibala ni nafu rwese kwa harambira kimirimo rwese werafukiza utandi horamba kimejefu utandi kusande n'unywa mu wiki runa kurusemba mu wiki niyo Saturday rwese werafukiza sapito akibita tsinga bihisaya zakireho nari fa hisaya Sunday kwa misawai Isaya Sunday kwa misawai kuna tsira kubiye Bayibuli na muhona tsira baza kumatsike babanu zeke munwa akaka sibayaya shirebo shirese bamwene uri hareo uratsira kubiye Bayibuli na muhona tsira kubiye babanu baza rukambro babanu uratsira kubiro mu byawere na muhona tsira baza kutsira mu tseba babanu mwene na harao sinayi wana yahusomesa kamatsima ke mu Bayibuli byese bandi mu Bayibuli nayi wana yahusomesa ubabangararira sinayi wana yo ubabambira sinayi wana yahusomesa kamatsima ke mu Bayibuli Stefano bamuhonya bamupaka kama bamuhonya ngahusomesa kamatsima kawera hokane hamatsima kawera husoma byawandi byawere mu Bayibuli pa Stefano kama bare bahonya kuwe kamatsima wafira hamatsima inase nayi wana yo ifira hamatsima ke Bayibuli ubabangonya hamatsima ubabambira hamatsima ke mu Bayibuli ese nayi wana yahusomesa isi bapakira Stefano kama bare bahonya babanga hokaniha kamatsima ke Bayibuli seniye nanu asa nayi wana yo babambira se nayi wana yahusomesa kamatsima isi bayaya yayo hande beshire bonga kase asachifunira zikanzo ze mu Bayibuli zose zirize basenze abe mu Bayibuli bose abesaya were mu matsima be Bayibuli bose ayibali basenze be Bayibuli bose ayibali basenze mbabone be Bayibuli bose abe bali basenze mao munu kundi mu Bayibuli esaze ko Sunday adi Sunday waranga ko Sunday sapiti hefe uranga Sunday sapiti kwa misa wae waranga ko Sunday sapiti bazande rwe kumusafu bali Saturday ro muhaka kuli ro muhaka be kumutambo kumamba kurange runa horo were rwe kumusafu ro muhaka ho tsire matsike babanu ka hulusa humura mwaka were mwene wera atandika kubara runa ho amasande amalizani Saturday niyo rwe kumusafu Saturday fe kuli ro muhaka mutambo kumamba kurange runa horo rwe kumusafu ro muhaka barebe chitufu Bayibuli byese kusoma ho bimanya kya pastor mu bufuna zite Bayibuli wemira ho chituta ho budi ro muhaka chitufu pastor byese bo ho budi ro bo ho bimanya wemira ho chituta ro muhaka
sinayiwanayo hakanisa kamatsima wera